birashoboka ko yaranje akabishaka bitekinika ariko ari aduye ari umwanzi w'igihugu no muri ibintu rero dufite abantu baseseye pe ashobora kuba afite nizo mpamya bumenyi afite nizo recommendation ariko ari igikoresho cyici cya Satani naje gusanga ari mikorere ya antikristo no gufavoriza imbaraga z'abadayimoni kubera ko ikibazo cya divorce biravuga ngo udashe gutunga uwawe wo mu rugo urugo rwawe urugo rwawe n'umugore n'umugabo arababaza ngo gutunga urugo n'ukuruha ibirayi no kurwubakira amazu ngo utabikoze ntushura no gutunga itorero ntago wariyobora uriya mugore uza kwiriza kuko bayagira hafi umugabo aje nawe yavuga ati muwe muretse jyewe mvuge noneho ni jye wagiye no kumwizanira abo bantu bari gusenya n'abapasteri cyangwa se ari abapasteri cyangwa abapasteri ni kamwe gutyo ari abagore cy'abagabo barangize bagakomeza kuminisitira inka cyangwa gukora uwo murimo ntabwo ari kubwiriza ubutumwa bw'ubwami bw'Imana ahubwo bari kutubwira ibikomere byabo akeneye kubona umugore wambaye umubiri w'umugore utari isasu rero babaye amasasu ba umuriro waratse ntugire ngo uriya muntu ufite amagambo atyaye kuriya hano kuri social media ntugira ngo yageze ntugira ngo yageze mu rugo yame na mwamaze yakomeza gutyara none so we murashenye utangiye kugenda uvuga mugenzi wawe kandi n'abagore benshi nawaje ko ntiyatubwira byinshi bintu byo kurongora dukuramo imyenda dusubizamo iyindi yego niyo mpamvu nagikuna gutaha ubukwe bamfotora mbyitirirwa ko nari mbishyigikiye nigeze mvuga ngo niba umugabo adakemura ibibazo by'urugo akwiriye kwambara ijipo umugore akambara ipantaro akajya gukorera urugo nusobora gusuzugurwa gute kandi urya ikofi y'umugabo wadivorushije umugore ibyo ni ibintu by'umubiri n'umugore nabo abagore kenshi usanga ari abakobwa bato bajya mu ngo zigize bute zuzuye ubu kiganiro umugore waratanga na marira y'uburyo yamususe mu rukundo yamushoye mu rukundo none akaba mukatiye nibyo bihari abanyamakuru nabo rero abakubaza ibibazo ihangane ndabona mwarizikagwe na papier mushware nazi ko mukurira arabizi ko mukurira hari abandi bafite ibikomere nk'ibye bahita barirana nawe n'indushyi zuzuye ibikomere biri mu bitwariro kugira ngo ubworo bw'ikiye naho gukandwa niyo mpamvu hazara za robo yego niyo mpamvu haza kugura abapfubuzi reka nanjye ngusuhuza kandi ngushimira kuba wahisemo ibiganiro by'isezerano TV ni by'agaciro gakomeye cyane kuba wafunguye iki kiganiro ugiye kukireba ni ukuri turanezerewe reka kandi nkubwire ngo nubwo ushobora kuba ugiye kukireba utanezerewe hari ibitagenda muri wowe hari Imana nubwo turi mu isi y'ibibazo ariko mu ijuru hari Imana y'ibisubizo nawe wakwizera ko umunsi ari wose ushobora gusubizwa umunsi ushobora kuba warwaye ushobora kuba wacuruje bigahomba ku kazi gashobora kuba bitari kugenda neza ariko byose haba hakiri ibyiringiro igihe umuntu agihumeka umwuka w'abazima kuri kamera y'uyu munsi turi kumwe na Pastor Gabriel yego twishimiye kubana nawe Pastor nange ndabyishimiye Evode yego mare duhana umugisha murakoze amen reka dutangize ikiganiro cyacu n'isengesho so umwami wacu Yesu Kristo Imana y'amahoro Imana y'urukundo rwinshi Imana ikiranuka Imana yaducunguye katuvana magana menshi abanyabyaha ndagushimiye ko watuvishije umucyo mu mwijima izina ryawe ryubahwe ubundi tukigendera mu mwijima tugendera mu mucyo turi abana bawe turi ubwoko bwawe Imana wakoze ibikomeye natwe turishimye aka kanya rero umwami kawongera ubane natwe uduha umwuka w'ubwenge no gwishirirwa no kumenya kugira ngo mama badukurikiye abashe guhabwa umugisha binyuze mu ijambo ryawe mu izina rya Kristo neze kubikoze amen shalom amen pastor muri iminsi hari ibintu njya numva bavuga abatumwa bakunda kudushinja twebwe abanyamakuru bakavuga ko hari ibiganiro dukora bishobora gusenya umurimo w'Imana nawe ujye ubibona koko ibyo bintu biriho gusenya umurimo w'Imana cyangwa se gusenya ivuga butumwa muri rusange okay jewe njya nkunabwira amagambo atoroshye ndi umuvugizi w'ijuru
ariko icyo navuga nange kubyo mbona ariko abanyamakuru baratandukanye yego ngira ngo nabanyamakuru ariko batari batari mu murongo wa gikristo ubwo oya ubwo bavuganye n'abanyamakuru bari mu murongo wa gikristo bari mu murongo wa gikristo ibyo ni makiyaje makiyaje ari uburyo umuntu aba ari nzo ari yirabura ibyo nabyo namenye ko umuntu atabigikara ahubwo yirabura igikara ni ikibazo cyane Samuel ni ari abantu bashobora kuba birabura none agapanga uburyo yaba inzoga kukwenda yayikunze yangiza akisiga mavuta runaka akamuhindura n'abo bantu rero bitirirwa izina rya gikristo bakora ibyo bajyanye n'abandi bimakisha umuntu uri umurongo mwiza nyawe wa gikristo ntabwo akwiriye kuvanga ariko birahari birahari ikindi urugero rwiza natanga ni nk'aha handi ushobora kubona ikigo cy'ishuri runaka cyanditse akavuga ngo Christian Academy School niba icyo kigo gihari birashoboka n'urugero ntazi gishobora kuba gihari ariko bavuze ko ari ikigo cy'abanyeshuri b'abakristo ariko wagiye imbere ugasanga ni ikigo cy'abanyeshuri b'abapagani mba ni ibintu bibiri bigize gute bitandukanye rero kwitirira ikintu no kuba ikintu bwite kiri original ni ibintu bibiri bitandukanye ariko ntidukuriye kuvangirwa muzabareba ku mutu bagire guta bera ariko ibintu usanga ari mucanganyiko wa muganero consequence cyangwa singaruka ku murimo w'Imana zirahari cyambere abantu sizo bavuga batari ko se ninde tuzizera ne twakuri ijambo ry'ukuri ko twageze aha tugasanga bari batubwiye ngo nivuga butumwa ni cano ya gikristo ariko dusanzemo bintu byo gupublist ndaya bintu byo ku ni comedy ugasanga wa muntu wenda yaraje no kwishaka ijambo ry'ubugingo rizima rya muhembura asanga na agatwiko ni kuzomvuga dukoresha muri igihe nta gatwiko ariko ubwo nyine karinjiza ubundi byo biravuga ngo bigusha bumva abumva bigusha bumva birabahungabanya birakomeza uvuze ni tuntu tubinima numvise ugasanga umuntu afashe mikorofone nk'iyi atangiye kwibasira umuntu runaka amuvuga mu mazina undi nawe aje ahuga akagaruka akamusubiza gusa bamwe urabona turi mu isi ya kamere intambara abantu harwana icyubahiro gukomera none ngira ngo abare bakavuga ati nimvuga mu izina baranyumva ntago bari bwumve baramunyumviramo yego wenda ntiyanamamaye mu byiza kumujo no kwamamara mu bibi ndumva ariyo strategy ikindi ishobora ari kuba ari za kamere kinanetekereza ko ari nuko media byoroheje ngira ngo banahuye banarwana wenda ashobora kumenasa mwijwi ari kure ariko bahuye barwana bari abantu rero n'abanyabwoba n'abanyantege nke ubundi gihe dufitanye ikibazo numva nemejwe n'umwuka wera nagusanga nkakubwira ibyo bintu rero byo okay nangiye ku ijambo rivuga ngo gusebanya nibyo ashobora kuba avuga ari ukuri ariko ibyo twebwe ntacyo bidufasha bigusha n'abana mu mwuka sibyo ntabwo iryo rivuga butumwa ni ibikomere ngo ni ibisebe gusa kuva mu mutwe kugera mu gihori kuva mu gihori hori umubiri wose ugira mu bworo bw'ikirenge bitigeze gukanwa niyo mpamvu bari mu magambo atumbye buriya tugeze dutandukanya kuvuga ni hanjagari nge mvuga ni hanjagari iyo dutandukanya kuvugana ihanzagari uvuga ijambo ryumutse riri watandike ry'ukuri no kuvuga amagambo ateye isoni atumbye mu bwibone yo gushaka na yisubire gushyira akaguru kandi hari wambwiye ngo mu cyoro narakihariye ariko mba numva aribwo ndi muri pozisiyo nziza mujye mwihangana rero ibyo bintu bigusha bumva narimvuze ingaruka zirahari hari abana hari n'abandi bakeneye ijambo
by'ubugingo baraje bararibuze none bigatuma abantu bafata ibintu by'Imana bakabishyira mu gakarito kamwe kavuga ngo bo nta bavuga utumwa bagihari yego kwa kuno musore icara akavuga kuyahuye na deception nyinshi ati nta bakobwa bazima bahari kandi akabyubugasanga niko kuri kafata n'icyemezo cyo kubireka n'abakobwa nuko ariko kankubwire ngo ijambo ry'Imana irahari kandi nubwo utaribona kuri cano cyangwa uri kure ku mwana w'umuntu soma bibiliya usenge nkuko azagusanga gufashe aguze n'abakwiriye byo byose satani yabyinjiyemo bishingiye ku nzara inzara ubukene gushaka indonke yego urabona ijambo ry'Imana mu migani bica 18:21 haravuga ngo leka somera ino jambo tajyamo n'amagambo ya migani 18:21 ijambo rije ndiho ndavuga ndarisoma sinkunda gukoresha ibitekerezo byanjye imigani 18:21 no ntango hasome haravuga ngo ururimi nirwo rwica kandi nirwo rugira gute nirwo rukiza ngo abarukunda bazatumwa n'icyo ruzana ngo ururimi nirwo rwica kandi nirwo rugira gute nirwo rukiza abarukunda bazatumwa n'icyo rugira gute ruzana bivuze ngo uru rurimi ni rwiza ariko muyindi mirongo ngo rwuzuye ubusagwe rumeze nk'agashirira yego gato gashura kugwa mu ishyamba ibintu bigashya nageze inzozi zimeze gutyo izo sizonje kuvuga ndarivuze iryo jambo riraza ibyo izo nzozi zitaziragaruka urumva ururimi mu yandi magambo ururimi rushobora gukongeza isi pandi igihugu isi wari abantu bafungiye ibyo bavuze benshi noneho wabonye ko ruzana n'inyungu ariko kumenya kuorganizinga ururimi n'urugamba ngo wabasha kurutegeka yategeka n'umudugudu wose yakora ibintu bikomeye ururimi abagenza bazi abagenza captain utwara ubwato yego azi kugira gute azi kujya mu bwato agafata bayita ingashya kayobora akayigeza ku nkombe cyangwa se ku mwaro ku nkuka ariko ururimi ni inyama ariko umwana w'umuntu ukamuntu yakugira gute kuyobora kandi reba inkuge ijyamo abantu mirongo n'imizigo umuntu arayijyamo akayobora akayigeza aho igomba kuyigeza ariko ururimi do kangana ntabwo ndi burubereke muraruzi nawe urarufite ariko rukananira umuntu ni ukuvuga ngo nabi biravuga ngo niba uzi kuri umunyadini uri umunyadini kuko abanyadini si bakoresha ni ururimi ni ukuvuga noneho ngo ntugenge ururimi rwawe idini ryawe ribaye ubusa mu yandi magambo uba ugiye kuroga abantu no kwica abantu kuko abo bantu bahagarariye idini abaza kuzana za menace bibasira bagenzi babo yego rimwe na rimwe ariko ni byiza tuhamenyera n'ibindi bagiye bakomeza babitubwire yego urese reka nkwereke ubu jyewe nta bintu byinshi mfite shobora kuba narahuye nabyo ariko se nibyo kuza kuvugira ahangaha rero ubutumwa bwiza ugomba gusenga Imana ikavugana nawe kaza gutanga ubutumwa cyangwa se niba ari uguhugura ugata guhugura bidahabanye n'ijambo ry'Imana niba ari uguhugura ukarisesengura iryo jambo kwerekana igisubizo ariko nyine kubera ko bamwe kuri twe bumva wenda ko hari uwavuze bikabasha gucamo na waraza avuge ariko nanga abanyamakuru mugomba kubigiramo uruhare rero namwe rwose mubifitemo uruhare niwakira umuntu rimwe cyangwa kabiri
ukwiye kubanza ukareba reka mbabwire mwebwe abanyamakuru muhagaye cano murabavuga muraba pasteur guko simbi batwerereye iyo tari pa iyo dafite role y'igishumba shingano y'igishumba ukajya muri ibintu bishobora kuzaguteza ibibazo kubera ko ubugiye kwakira feedback abantu benshi babaza kubwira harabaza kubwira ibikomere yego bahuriye kuri cano muri kuri umurongo wivuga butumwa nange mubigira mu ruhare mwebwe muri abakozi b'Imana kuvuga ngo uyu muntu adafite capacity ubushobozi atabwifitemo ndavuga bw'umwuka wera bwo kubasha kumanaginga ibyo bintu satana amugira igikoresho kuko uzakira abahakomerekeye babwira uti bimeze gutya ndaza kubikosora ariko kuko nawe hari icyo biziho hariho n'abashobora ariho n'ababeshyira abandi sibyo byo byose ugenda uhura nabyo kubera ko tutirengagize uyu murongo ufasha abantu benshi kuko utabiciye ku ruhande shano zifasha abantu benshi hari abo muri Amerika muri dukurikira Australia Asia birabice byose mu Bubiligi mu Bwongereza Afrika bene wacu abarundi ndabashuje murakurikira rero tutirengagije aka gakoresho ni rwa rurimi rushobora gukiza cyangwa rukica cyongeza ravuga ngo there is a power of the tongue musurimi harimo imbaraga yego iyo uzi kurukoresha neza rero tukiye gusaba ubuntu bw'Imana bakatwigisha gukoresha ijambo yego kandi ikizakubwira abo bantu ibintu avuga ntago afite proved ntushaka kumubaza ngo usuramo ibintu ahita azamukira mu birere agashaka kukujijisha kuko ntafite ibihamya rero ijambo ry'Imana riri clear rirasobanutse navuga rero hari uruhare rwabo n'uruhare namwe abayobozi nibwo ushobora gukora ikosa na Gideon nayo ushobora arikoze kuba kuri abari abagebeyoni yarabakiriye atagisha Uwiteka inama asanga naba bugufi birashobora ko umuntu yakwishushanyaho rero kubera ko ubuzima budipendinga ku mafaranga bw'iki gihe ni ifaranga abantu bashakisha urufaranga aho babonye hose amen nge mvuga ubutumwa ndi mu bantu batanye kuvuga ubutumwa kuri cyane kera zikiza uranze ukorera ahantu yego noneho nsa nkaho ngabanije kuko giye nemera igihe cyacu n'Imana inkingura umuryango kugira ngo nze naje igihe n'ikigere ishobora kuntwara mu bindi noneho hari undi haba original na pirate noneho iyo ubonye pirate ugira ngo ni original muri abazungu abashinwa bazi kutubura ushobora kugura ishati nk'iyi muri Amerika yego wajya mu Bushinwa ukayibona suko no badafite original ariko ubyitegereza ureba umubiri wa urayitegeza ariko biba bisa baracyatura urumva nyine abantu bagomba kugura bijyanye n'ubushobozi bwabo nibyo umwuka niko bimeze ari umugabo witwa Gamariyeli yigeze abwira abatambyi b'icyo gihe ubuyobozi bw'icyo gihe bariho baratoteza intumwa bazifata bazifunga arabwira tero niba ari iby'Imana turi kumwe ni mu bireke yego bizakomera ariko batangiye na batodiyo na mayuda byararangiye rero ibyo bintu nabyo reka tubihigiye ntago bitinda ntago batinda ariko nanone baravuka umuntu w'Imana agomba kuba afite ubuhamya agomba kuba afite ibimuranga amen buri ari amadini amwe atanga ibyo bita recommendation ariko nabwo bashobora kuyiguha icyo message yangira aho ngabashobora no kuyiguha wenda kuvitewe n'ikimenyane muri rimbyo w'ijana 49 oya 2024 iteka nagendaga bavuga ku mugabo nta bwenge yagiye nta rwandiko rw'ijuru noneho yari afite urw'idini barangije bambwira bati urwo ngubwo ntabwo ariwe twakira umva nirwo yagenderagaho ntabwo bivuze ko inzandiko ari yo bivuze ko uri umukozi w'Imana by'ukuri wanashaka ubuse ntabwo igihugu gishobora kugira abacengezi yego bafite ibyangombwa byose cyane birashoboka ko yaranje akabishaka bitekinika ariko ari aduye ari umwanzi w'igihugu no muri ibintu rero dufite abantu baseseye
pe ashobora kuba afite nizo nizo mpamyabumenyi afite nizo recommendation ariko ari igikoresho cyici cya Satani ariko muri macyo bitandukanira umukozi imana byukora arageragezwa abafite ubuhamya amen namwe uhagarariye nabandi reka mbigusabe yego jubanze urebe umuntu wumva ubuhamya bwe ntushobora kubura ku bintu bimwe ikintu kimwe cyangwa bitatu kavuga kuti umuntu yaraseseye cyangwa se yarahamagawe ari kuracyare muri training aracyara hano kubera ko twebwe umwami numwe umwuka numwe no kwizera ni kumwe iyo mwene data ugendera muri ubwo butatu avuze akoresheje rwa rurimi ndamwumva cyangwa nange aranyumva ariko tudahuje arasandaza iyo ukamagawe urageragezwe rero bibaye ngombwa ko icyo kintu nyagura cyane ariko iryo vuga butumwa rimeze gutyo risenya bumva benshi ndetse n'abatizera birabahungabanya kandi ni kubyo bihari rero imana amahoro ikomeze ibafasha hari ikintu none tumaze iminsi tubona situ mu bantu batanga ubuhamya hari n'umudamu uherutse kubaza nti se ubundi ariko ubwo baba batanga ubuhamya cyane kubirebana n'ingo zabo zasenyutse hari n'umudamu uherutse kubaza ariko se kuki tubona abagore ubundi aribo baza gutanga ubuhamya abagabo bo ntago bakomeretse cyangwa se abagabo nibo banyamafuti ubwo nabyo kiba ari ikibazo none nkora nibaza ese ubu butumwa aba bantu bahora baza gutanga ubu buhamya ingo zacu zarasenyutse byagenze gutya biriya byo birubaka iki biradufasha iki ababyumva birabafasha iki urakoze mbaje ikibazo gikomeye abankurikira mwese naje gusanga ari imikorere ya antikristo no gufavoriza imbaraga z'abadayimoni kubera ko ikibazo cya divorce hano muri iki gihugu cy'u Rwanda tuvugiramo zirahari zino tumaze cyane zirarenze ariko hariyaho cyane cyane ku bantu badukurikira abantu hanze ntibakurikira cyane turabizi tubiziranyeho ho kunywa icyayi ejo numvaga umuyobozi ukomeye bashima w'umwirabura muri state imwe ya Amerika umubishop afite itorero bavuga ibintu yakomeye yakozemo bikomeye ariko tuvugana yakoze divorce bibira avuga ngo udashobora gutunga uwawe wo mu rugo urugo rwawe n'umugore n'umugabo arababaza ngo gutunga urugo n'ukuruha ibirayi no kurwubakira amazu ni ya gestion yo kujera mugenzi wa mugore n'umugabo ngo utabikoze ntushobora no gutunga itorero ntabwo wariyobora kuko itorero izamo indayarizamo abajurizamo abasambanyizamo abagome abicanyi none se niba udashoboye kwihanganira umugore mwabyaranye cyangwa umugabo uzayobora itorero so uzayobora idini rifite ya mihango n'imigenzo nyanigisha riri aho ngaho reka mvuga ibintu bindi bikomeye muraza kunywa ndabizi hari imijugujugu ariko ukwiriye kuba wumva ko watsinzwe ukanywa umuti umbajije ikintu gikomeye cyane uti kuki abagore cyane baza kurira bavuga ibyabo kuri cana hari ijambo nshaka kwifashisha riri mu migani ngo mu rubanza ntukumva ikirego cy'umuntu umwe uwo baburana utagira gutataraza uriya mugore uza kwiriza kuko bayagira hafi umugabaje nawe yavuga ati muwe muretse jyewe mvuge noneho ni jyewe wagiye no kumwizanira ibyo nahuye wajya gusanga ugasanga rubuze gica yego rero abantu benshi ntago hari ikintu cy'ubusabane umuntu ukundi bakicarana ubu abantu barasabana na social media none impamvu ubona bigira views nyinshi abantu babyatendinga ari benshi nuko bafite umwanya kandi ko isisiga yubatse wo kujya kuri cyano bakumva ibyo bintu kubera iki ni ibintu bigenda bifata abantu benshi wenda azi ko muri kumwe ubatse urugo rwawe mukiri kumwe nanjye turi kumwe ariko twicaranye vode twasanga bintu bikomeye cyane nibaze ko ibibi wawe n'ibibi wanjye bitandukanye nicyo kimwe hagu uburyo tubifata
none iyo tubabwira hari giye badutera amabuye je ari nabaje bampigiye eh uzabona tuzaba tureba bafite nibyanditswe rero ntukumve ko uhagaze yirinda tagwa eh ibintu byinshi uwambaye umwambaro urugamba ntakwiye kuyikuramo kandi agitabaye mu yandi magambo turacyari ku rugamba natwe byatubaho iki aho bibabariza rero wenda bo hanze bo biranashoboka wanze mvuga nabatizera birashoboka ariko kibabaza kandi gikomeye cyane nica abantu twakwita ko nicyitegererezo ya role model tujya tuvuga none se niba umuntu twari tumuzahagarariye imana ari ambasaderi bantu baramukizemo icyizere yarangiza nawe rugasenyuka biragenda bite ikibabaje nta nubwo basenya rimwe noneho rero dufite abantu babanebwe buzuye kuri YouTube bareba ariko ntibagende ngo basacinge mu ijambo ry'Imana abo bantu bari gusenya n'abapasteri cyangwa se ari abapasteri cyangwa abapasteri nikamvuga gutyo ari abagore cy'abagabo barangiza bagakomeza ku ministeri nke cyangwa gukora uwo murimo ntago ari kubwiriza ubutumwa bw'ubwami bw'Imana ahubwo bari kutubwira ibikomere byabo kankwereka ikintu gikomeye hano turi kuri kamera ariko n'abandi bumva nabandi bicaye evo de tuzi principe y'amafaranga amafaranga nta utashangwa yabone ufite ibitekerezo ni mirongo ushiraho ihame ry'ifaranga nuko iyo ushoye ifaranga ubuziko rizakungukira mu yandi magambo nuko babize noneho rero iyo wabaye icyamamare yego nu controle yo popularite ufite ibyo biragusenyera no dufite abantu bazamutsagira mu bushori shori yibagirwa ku mugaba mukeneye ntabwo umugaba akeneye kubona ko amavuta yamenetse ku gatute ntabwo umugaba akeneye kubona amadolari wazanye akeneye kubona umugore wambaye umubiri w'umugore utari isasu rero babaye amasasu ba umuriro waratse abagabo umuriro waratse urumva barakomeye urumva binje muzindi mbaraga iyo protocole ukorerwa izo hotel uraramo iyo myanya ikomeye yo mu ndege ugendamo za first class yego ibyo byose ni byiza ariko kubera management nayo wahise tumbagira ibyo biragusenyera Benihi nigeze avuga ikintu mu buhamya bwe nerwa yari umusenyukiye yihanira umugore yaravuze ngo ikintu cyame cyakimusenyeye ni uguhora agenda atita ku rugo rwe kuki prisi ugira ibintu byinshi ni nakubyiruka inyuma kuko buruko ufata umwanya munini usaba n'umuryango wawe ni nako bipfa rero twavudukanye imihamagaro ituzaniramo n'inyungu n'indamu reka byite gutyo nitwamenya ko dufite inshingano zikomeye abo bagore reka amabwira ikibaranga hari ubuzima bubatse ni umwuka wa Yezebeli wabafashe Yezebeli ikintu kimuranga ni ugukomera yego ni ugukomera gushingiye ku myambaro gushingiye ku mafaranga ibyo bintu rero ntabwo Yesu abikunda Yesu akunda umuntu woroheje kubera ko n'abanyamakuru namwe ntimworoshe ndeka mbagarukeho abo bugingo baranyumva kubera iki mukunda byacitse iyo atanze interview ahangaha nandi baba bamuhamagaye yego kandi iyo uvuga bisaba ngo ufate umwanya utegure none se uwo muntu azita ku mugabo we ryari ibyo ni bisenya urugo ndiho ndavugira mu itorero abo hanzemo mu nzego bwite za leta niko wo ni umukino sibyo ni uhaza za shuga dadi za shuga mami iki mu yandi magambo abantu bari bize abantu turi kuvugana n'amafaranga tukavugana na social media kuruta kuvugana ubwacu rero dusubire ku rufatiro ibyo gushaka kuzuza ibi n'ama contact nibyo bisenya iki urugo abantu robiriza ntago birinze bibutse kuyora baragize gute baramenye no kuyora waramaze gusesa ubusa amagi yamenetse wayayora
niyo mpamvu umuntu utwaye amagegera gute arigengesera ntabwo umugabo wawe ari umugabo wo kubyukinga ngo umubwire uko wishakiye ko wishakiye buriya ntugire ngo uriya muntu ufite amagambo atyaye kuriya hano kuri social media ntugira ngo yageze ntugira ngo yageze mu rugo yamena mwamaze yakomeza gutyara ubundi iyo uri umukozi w'Imana ugomba kugira mentor evode je mfite umushumba unkubita kugatwa igihe kimwe numfate nzamukwereka mfite umubyeyi ariko abo ngabo bazi ko aribo bazi ko bakomeye urakomera n'iki gukomera se n'amafaranga nzavuga ingaruka ziri mu gusenya ingo aba bana bararya bamwe bige ku mashuri meza abari hanze a France muri America bam Canada n'igiye mu badekarara bakabafasha yego ariko ntago bafite indangagaciro za kibyeyi kubera ko bamwe no basoze bamwe ibyo bya bwenge noneho birababaza kubona urugo rwo kwa pastor rusenyuka ibyo bintu bisenya abana cyane abo hanze bo nibyabo nibyo basanzwe barimo nta wabatangarira ariko noneho rero umva ni jambo rindi rikomeye ese bibiliya kivuga ngo niba urubanza rutangire mu nzu y'Imana iherezo ry'abatizera ryo ririmeze rite ni ukuvuga ngo twebwe turi icyitegererezo tugomba kwirinda ibyo tuvuga tugomba kwirinda ibyo dukora amen nariko ndahugura subira ku rufatiro haracyari byiringiro ngereka nkubwira mfite ubuhanuzi nigeze guhanurira couple y'umugore n'umugabo bashenye ariko bashenye batazi Yesu none umudamu ajya mu rusengero ahantu akunda Imana akunda nibature simuvuga mu izina akora sosiyali akajya atekera abanyamasengesho baje mu gitondo kare agatega za capati agatega gatogo agakunda Imana ariko yaje mu rusengero deja bari baragabanye divorce yarabaye barabagabanije imitungo abana bari iruhande rw'umugore umugabo yemera duwa zimwe na zimwe abana asenyewe n'umukozi bakoreshaga muri kampani umugabo yamukoresheje muci inyuma kuko ibyo nabyo biba byajemo n'ubusambanyi kandi divorce zamo ubusambanyi no kwikubira imitungo ibintu byo byose kuko ntabwo uzamara igihe utabana n'umugore wawe cyangwa umugabo wawe umurura gusaba uragusaba hari pese zimwe na zimwe zafungutse bamwe rero barasambana kavuga ati urampimira iki agatangira gukora makana kiwe noneho iyo bigeze mu mategeko ubundi mu mategeko hari ibintu twara kuba yaragozaga ku nkeke atarakemuraga inshingano ze n'ubusambanyi ibyo ngibyo amategeko arabyemera noneho atanga ubwo buhamya noneho uwo mugore akunda Imana ajya mu rusenga arasenga baradivosha umugabo ari aho ngaho uziko buriya amategeko yemera kubasubiza barasubirana iyo mwisubiyeho mugaba ngo turashaka gusubirana barasubiranye kandi mureke mabwe ntabwo amategeko ariyo yubaka urugo ubusa ntaba sindi ubona ashyigikira abatarasezeranye gusezerana umuco mwiza yego gusezerana imbere y'ababyeyi imbere y'itorero ku bakristu n'imbere y'amategeko ariko hari abantu batigeze bajya hose ari kuba banye imyaka yego ibyo turabyemeranye babanabanye neza rero aho nunge mvuga imigenzo y'idini n'amategeko n'imihango ko biboha abantu ariko usimbuza abantu ngo bareke kugenda basoze iby'amategeko avuga ko amategeko ashyirwa ibitimwa n'abanyabyaha n'abasambanyi na rero icyo nshatse kuvuga ni iki iyo couple yarasubiranye none so we murashenye utangiye kugenda uvuga mugenzi wawe kandi n'abagore benshi nawaje ko ntiyatubwira byinshi ndi umushumba please njya muri ofisi nkakora casting fit experience hano muri kama ndabizi ntabwo ndajya ku macano menshi cyane ariko aba bose nzi babavuga butumwa babashumba ndabazi ugasaba umuntu byose bipfira mu mfatiro ubonye umuntu kuri kamera cyamuhuriye mu rusengero ntumuzi nibandira aho ngaho kuko afite bibiliya hari uwigeze gutanga ikiganiro ngo amabandi yitwaje bibiliya
yego ibyo nabyo byahaba mugahita mupanga ubu ntusi byakunda ntusi byo yanga kucyaho nabaneka bo kwitegereza no kureba biravuga ngo kugira umuntu abo mwigisha ibyo rugomba kwaza rikamwicaze kamusuzuma niba ugiye kurongora umukobwa banza usenge umusuzume niba ari umugore ariwo nabonaga ngo yasenye muri 2011 ngira ngo niba yarimariye muri 2022 ko numva ngo yakoze ubukwe nyuma y'amezi atatu akoze abonye divorce ubwo sugira ngo ntabwo yari arekereje ibyo bintu bamwe ni basuzana abandi mamarita zari abandi ba Yohana bafite amadini eko ibyo bintu umva ari byo erega gusezerana kurongorwa ni ngo kurongora no ugatandukana ni ngo gupfusha urapfushije uyisurongora cyangwa boroshe wabyukaga kuki abantu buzuye amarari ndabizi muranyanga ariko abankunda baranyumva mubanze mujye ku rufatiro rw'ijambo ry'Imana muzi ku rugo ari ishusho y'itorero Kristo ni umukwe umukristo nawe ni umukiri bagomba kubana karamata uko Yesu atagomba kudivorusa ngiye kukubita mu cyicu ntabwo nemera ko ubugingo umuntu abutakaza mvuze ikintu gikomeye Yohana 3:16 Bibiliya ivuga ngo kuko yakunze abari mu isi cyane yemeye guta umwana w'ikinege kugira ngo umwizera atagira gute ahubwo ahabwa ubugingo bugira gute love eternel n'ubuzima buhoraho yego ubukingo buhoraho bondegwa muri Kristo uko rero Kristo adashobora kudivorusa n'umugeni yakoye amaraso ye ni nako n'umugore n'umugabo adagomba gutandukana uko Kristo ageranywa n'umukwe umukristo nawe akigenwa n'umugeni bazabana karamata tukabana mu bwami bwe ubugingo buhoraho ni nako n'umugore n'umugabo ngumwe azasiga se na nyina bakaba n'umugore wa karamata please n'ubu tufite abagabo arongo n'umugore ari ku mutima ugahora iwabo kwa nyira wo kuwo mugore kwa sebukwe Imana yavuga ngo muzasiga so na nyoko ugasanga baranabasenyeye umukwe agatangiye kumva amabwiriza yo kwa nyira bukwe mungu nawe atangiye kumva I mean umukwe atangiye kumva amabwiriza y'iwabo kwa nyina na se karandezi wabakazizana kabonesha iyo mvugo n'umugabo agatangira kubakirwa na nyina nge ndaza urugo rwa rusenyutse kubera umugabo yavaga hano Kigali akajya iburasirazuba atwaye umugate akararakaza saa saba saa munani imbwa zirira yicenye na nyina ari kumubwira amateshwa y'urugo kankoresha iryo jambo rutarugwe ntimukemere ko abantu babinjira mu rugo rwanyu ngo umugwe n'umugabo azabana iki karamata n'abanyadina rye badusezera bakavuga ngo muzatandukanywa n'urupfu ariko uzi icyo bivuze cyose yavuzeho ntiwemererwa kurongora cyangwa ukarongorwa yego uki ugifite umugabo bibiri tubuza gucura igishubaziko ni umugore wasenzwe cyangwa divorushije cyangwa umugabo wagize gute watandukanye ngo iyo barongowe umwe muri bakarongora cyakarongorwa ngo abasambanye niko ijambo rivuga nimuntera amabuye muri tereti muri tere Imana ariko izabagiriza ndibo navuga ngo ndakugira inama nkurikira ijambo ry'Imana rimbwira nibu urugo rugushaririye kugera ku rwego rwa gehino birashoboka hari ibintu bibiri eda tandukana ugende ube wenyine yego niba udashoboye kuba wenyine senga Imana umwe muri umwe apfe ave mu mubiri mvuze amagambo akomeye Paul yaravuze ngo ntabwo nari kumwe namwe mu mubiri ku mwuka twari turi kumwe muzabisome mu Rwanda ku rwame rw'abikore n'ibice bitanu ngo umuntu ukora ibintu nk'ibyo ngibyo nahisemo kumwe mu mubiri satani kugira ngo uzarimuke ku munsi umwe w'Imana uzakire bintu byo kurongora dukuramo imyenda dusubizamo iyindi yego niyo mpamvu nagikuna gutaha ubukwe
bamfotora mbyitirirwa ko nari mbishyigikiye ibintu byo gukura mushiramo n'ubusambanyi ntabwo kuru ntabwo kuru gukora ubukwe mu bukwe arimo ibintu bibira imo ikimenyetso cy'umwuka ubundi kurongora ni mu mwuka ntabwo ari mu mubiri ariko abantu babishyira mu mubiri kugira ngo bahaza amarari yabo shuti y'umusaraba niba waravuye mu busambanyi buvemo ariko gutsenda umugore washatse undi gutandukana n'umugabo washatse undi mugore urumva aho tugeze guhura Kampala nge n'umunyentambara ndabizi nakirwa ku itorero ry'umugore n'umugabo wa mugore yaramaze gusenda gatatu amaze kuva mu nzu eshatu ebyiri yari ya gatatu kandi bakora ubukwe ni mapote ndabize kuzanyumva ari kuzangarukira ndaharara ndarya ndanywa mbwiriza ubutumwa Imana imbwira icyo ngomba kuvuga kumba umugabo yaragera kubitwa n'ubutayu ngiye kuvuga ibintu bikomeye we agenda kwitwa n'ubutayu arinjira ngiye mbyita kwinjira injira umugore usima mvu yinjiye nuko inkwano umugore ari wayitanze babifinda finze araza ajya ku mugabo umugabo arangije arayatanga ariko inzu yari y'umugore please bafite itorero bayobora n'abahanuza hano muri rukaka ndangije umugabo turi mu modoka mu gihe ndamubwira rero iyo umugore akugaburira ubusize nabivuze nigeze mvuga ngo niba umugabo adakemura ibibazo by'urugo akwiriye kwambara ijipo umugore akambara ipantaro akajya gukorera urugo kwifuza ku mugore kuzahira ku mugabo nubwo yabakora miliyoni wa mugabo we akeneye kuje responsibility ariko imodoka umugabo umugani w'inyweshwa eda ni imodoka ari umugore sore mwiza tareba ubwo bari mu rukundo bakora ubukwe ehozi bari mu rusenge bashima kuko bwabaye hey byari byiza cyane mukiri inama ndibuka nagize ngo yarize kumbe yafashe kumi ni yakunza ukuri uzurwo rugo nihava ntana ameza atatu rwamaze umugabo yaranditse avuga andika ku rubuga arangwa ngo nisubira hariya bazamenye ko ari satani wagize gute wahasubiye biterwa n'iki ni umugore usenya urugo yego umugabo yarangiza akaza abahungu bubu n'abagabo bubu nabinjira ndavuga bamwe na bamwe mvuze ibintu bikomeye agahita avuga ati ah mfite amakuru yuko badivorushije kandi batandukanye bagabanye umutungo kuko yarasi ni umutungo usesuye umva ni 50-50 akaza kugira ngo yirire umva n'umukosomateri aze mu byuzuye umugore nawe kube mama ni nabana beza buri baranakunda rero akabona ekonomi irimo iragenda igabanukirwa uzi cyahita mu rwa rukundo rugabanuka none umugabo kuko agira ikibahiro muri we akabona ko atangiye gusuzugurwa n'usobora gusuzugurwa gute kandi urya ikofi y'umugabo wa divorushije umugore ibyo ni ibintu by'umubiri n'umugore nabo abagore kenshi usanga ari abakobwa bato bajya mu ngo zigize bute zuzuye niyo mpamvu buri reka mvuga aka kantu kuko amategeko agenda yumva kandi ndayiga niyo mpamvu ubona leta mu nshingano zayo yashyizeho amategeko atatu ivangamutungo risesuye ivangamutungo rusange yego ivangamutungo mwahano n'ivanguramutungo risesuye cyangwa ivangamutungo risesuye ivanguramutungo risesuye mwavangura se mutavanze nuvuga ngo iyo ari ukuvangura ni burundu nyine ntacyo muvanga na kimwe ariko mubikora kuko mwa mwarasinye isesuye kudu nicyo nshatse kuvuga now kuko harimo ikibazo giteje impaka ntabwo ryo kurongora cyangwa kurongorwa bishingira ku mutungo njya shima imana ko ndi umusore wakennye isuve incikiraho nkajya nkaraburume njye nategwa ubuke nkaraburume ntashobora kugira ngo mfungure amaso y'abandi kugira izina ry'imana ridatukwa nategwa ubukwe nta matera mfite suko ntari mbifite kubera umuhamagaro nari umukene ntashobora kubona ibiryo by'umunsi umwe nabibona ngashimira imana kuko namenye iki gukora ubukwe ntabwo ari imyenda n'undi ntabwo nambaraga ubusa uko nakwambara kose basezeranya amabwiriza nk'uko umuco n'idini n'amategeko avuga ndacyenda mbona imana yihesha icyubahiro ibyo bivanaho
abantu bakora makwe bistresseje kubera gushaka amadeni ngo bibize abantu munagakora agasoza ari mu ideni ubukwe ni ideni inzu ni ideni abana kwiga ni ideni ubwo surwo rwo ruzaryo hagute amadeni ideni tugomba kuganira iry'urukundo noneho baranyicira rimwe eh kurya amadeni ni bipasa ushatse kuvuga iki tuzaguriza ni tuzaguza mu bwizanye ukuri barirarirana kugira ngo bemeze famiye no murabemeje mwababagiye mwabakoreza dina ariko murasigara mwebwe muri kumuriro w'ibibazo byanyu kandi nta uzaza kubikemura kuko mwinjira muri societe nsha babagiye kubaha igihe rero navuga nyihanjagari cyane rero ntabwo gukora ubukwe ari inzira yo guhaza umubiri wawe yego ni byiza ni mubishaka mwemeranye musengane kugira ngo satana atabahe tegeshira iryo mubiri urugo rukwemo ibintu byinshi cyane umubiri nawo hari nyine nabwo mugomba gukora relation sexuelle ariko ibintu byo kwirukana ubugore ugashaka undi yego ni ibintu by'ubusambanye rero Yesu yavuze ibintu bibiri impamvu babikora basende bagashaka abandi harimo ibintu bibiri nabakunze ubutunzi ikindi nabasambanye ndavuze ngo musende agenda bigisha baziko mugume gutyo muri abasiribateri yego cyangwa se afe kuko bibiliya yemera yuko iyo umuntu afakaye arongorwa ariko nabwo ku myaka runaka ejo bundi hari ibyo nabonye mbwirwa nabwo nturugo muzamureba umugore warakuze arabyemera ifite n'abana be yego arega ubuhanuzi budusohoreyeho ngo abagore bane bazajya ku mugabo umwe bamubwire ngo tuzishakira ibyo kurya twimenye wowe twitirwa izina ryawe ariko ibyo naryo nitoro ntabwo nuko byinterpreta mu buryo ariko byenda gusa umusore muto n'umugore w'ibyari abantu ukuze noneho muri commentaire tunabibona usibye ko ngiye hari ibintu bidasaba konerekwa ariko urugo ubu kigano umugore waratanga na marira y'uburyo yamususe mu rukundo yamushoye mu rukundo none akabamukatiye nibyo bihari abanyamakuru nabo rero abakubaza ibibazo ihangane ndabona mwazigagwe na papiye mushware nazi ko mukurira arabizi ko mukurira hari abandi bafite ibikomere nk'ibye bahita barirana nawe n'indushyi zuzuye ibikomere biri mu bitwariro kugira ngo ugore gwikire naho gukandwa mwirinde ijambo ry'Imana ritwigisha kwirinda ni defense irinda amagambo uvuga irinda abantu winjiza mu buzima bwawe uzasozora bayigisenzegeri bamwe rero bamara kujya mu rugo rwego rw'amadivorce menshi agahita ashyiraho defense iyo akubudakijijwe yicisha ibiyo bya bwenge akajya ashaka kuwakoresha niyo mpamvu hazara za robo yego niyo mpamvu haza kugura abapfubuzi kuko yinjiza mu buzima yaramushenye yaramuretse kubera iki abantu mukeneye gukira ngwino kwa Yesu ndi umukozi imana yaranshize yarampamagaye nawe Yesu yakomora kankubwire vure ndi umwana w'imfubyi ndi umwana w'umugore wa gatatu ibyo byabwenge mvuga narabinyweye namwe uri umugina nkwe itabi nayo rucuruje nawe isoga satani yarankoresheje nari mfite ibikomere byinshi kuba nubatse ngeze kuri uyu mwaka mpagaze suko ndi miseke igoroye ariko hari ikintu Yesu yankozemo abantu ntibihangana abantu banze kwiga ntibashaka kumva ijambo ry'Imana umva nkubwire abo bantu basenya ari abapasore bangize bagakomeza kwa kuri kamera n'imbere y'agatuti n'impumyi zirandata izindi ntabwo ashobora kuvuga ko Yesu ari umukwe natwe turi abageni kuki yamaze gutandukana umva nkubwire Yesu ikintu adushyiramo ni ukwihangana ijambo gushinyiriza narisomye rimwe shinyiriza wihanganiye mugenzi wawe utegereje Imana iza ubukene burababaza ariko Imana izakomora icyo gikomere cy'ubukene Imana izagukiza Imana izakugira neza izaguha umugisha mvuze ibintu byinshi w'ubugingo aranyumva amen natanze umuti kandi umuti nubwo babaza Evode ariko ni utanga igisubizo ubundi ibirwara bikomeye bisaba ne na dozi ikomeye kuko ari indwara ikomeye ntanze umuti ukomeye pastor navuga ngo niba badashobora gutandukana nasenga apfe nibyo imana yemera ko umupfakazi yiro Maria kuruta ko
musenda ugashaka undi nibyo Imana itemera mu mategeko baze ko ari byo byiza ariko mu mwuka Imana irabyanga n'ubusambanyi Imana yanga ubusambanyi icyaha cy'ubusambanyi kizari cyari mu Yesu na Gomora n'ubu niko biri mwindindira ari ry'inyigisho zo mu gihe cyanywa kibikoza soni kibiteye isoni mukundi ijambo ryuzuye ukuri ijambo rizima ijambo rihindura murakoze Imana ibaho umugisha Pastor reka dusoze ikiganiro dusengera birasobanutse icyo utakumva wabazo nimero ziraho ngaho kano pfuka musenge uce bugufi mu rugo hamwe ibintu bibiri mbabarira urakoze buri kamera y'umugabo ntigikunda gusemba abazo umugore ntago bikunda kuko ubundi umugabo washaka umugore kugira ngo amwubahe amucire bugufi niwe cyubahiro cye none abagore nabo ashaka ngo akundwe abwirwe neza ariko akebo kagiwa mugarura ariko byose biva ku kintu kudasenga nusenga Imana izashyira amagambo y'umunyu muri wowe yo gushima ndetse no gusaba imbabazi kuko abantu barababazanye biravuga ngo nimurakara ntimukarenge mukirakaye ntimugasavinga umujinya mujye musavinga amafaranga azuba ku rugo rwanyu ariko ntimugasavinga ibibi ibyo rero muri kutuzanira ni saving y'ibibi mwagiye mubika mwanze kuvida bwiriza ubutumwa bicyamamare ariko take your time genda usenge fata igihe ugenda usenge wegera Imana yongere kuvura ibikomere evore reka mvuga akantu usenga iyo nkorera Imana nange mpura n'imyambi kandi imyamba akazi kano gukomeretsa icyo bisaba niki ni ukugenda nkakora vidange ni ukugenda muri gereje mu buryo bw'umwuka nkasenga Imana ikongera kugira gute kuvida bya bindi kamba senge Mana mu izina rya Yesu Kristo ndasengeye ingo zisenyutse ndasengeye ingo ziri kumanegeka ndasengeye mwami n'abasenyutse bikarangira completely aracyari ibyiringiro yuko basubira ku rufatiro kabomora mwami nibikwiye ko abana barenganira mu kutumvikana k'umugore n'umugabo ntago bikwiriye ko igihugu cyangirika kubera ingo zifite ibibazo satani yateye mu izina rya Yesu satani n'abadayimoni basenya urukundo rw'umugore n'umugabo ndabananije mu izina rya Yesu mana nasenze sabyihumure igikundiro ku bururi ya mugore igikundiro mu izina rya Yesu umugabo we namubona amwishimire abone ko ahindutse mushyashya uko bukeye uko bwije kandi umugabo namusengeye ngo muhe ubwenge mwami cyo kubasha kujera amarangamutima mwami hari igihe abagabo duhubuka nihaniye abagabo hari igihe duhubuka tugafata ibyemezo bitari byo kandi kugira ngo tuzagarure twasandaye mwami bikanga mwami turihannye icyo cyaha mwami tugira abagwaneza mu izina rya Yesu Kristo mwami sengeye itororo ryawe karijye ku rufatiro ku murongo muzima urakoze mwami ku byukoze shalom umugisha n'Uwiteka amen.